जाऊंगा खाली। Kamruddin कहाँ है? वो छपरे Kamarudi ari hehe? के पास। Ari hakurya iriya. Umwana yaje kureba, yibutse umugore we yararebye, arebye abona ni akana bahaye ibihaha by'umugore we. Umugore yaravuze ati Kamurudini. Shamsuddin. Yes, Shamusudin ni akana kiyicariye imihanda. थोड़ी सी तकलीफ दे सकता हूँ? दे दे भाई, तू भी दे दे तकलीफ। वो तकलीफ नहीं, Gutesha umwanya se nta kibazo. तकलीफ दूर करने वाली तकलीफ। Njye neza abantu ibibazo byo kubakiza ibibazo. पे। Nshimira mu mugongo hari kundya nimba ushaka kunkiza ibibazo. यहाँ पर, यहाँ पर। Nshimira mu mugongo sha, ni akana. तेरे माँ बाप कहाँ हैं? Ababyeyi bawe bari he? अपन का पास बहुत dark area है। Ahahise hanjye ni habi cyane, hakuriza. अपन का पैदा होते ही Nkimara kuvuka, के ababyeyi banjye baraje baranjugunya mu myanda. अपन बहुत छोटा था। Nari nkiri muto. उनका प्रॉब्लम तो शायद Ahari menya ibibazo byabo byari byinshi kurusha ibyanjye, ariyo mpamvu banjugunye bakigendera. पर अपन एकदम मस्त। Ariko ubu meze neza mwana, meze neza. शहर में सबसे Ni बड़ा njye muntu wa mbere uryama ku gitanda kinini muri uyu mujyi. Dore ahantu agangika ngo ni igitanda. क्या है वही good. Aho ndyamye hose riba ari ijoro ryiza, abantu bose banyihera ibiryo, baranyikundira, urumva mbayeho neza. Abdul चाचा वही मेरे को भर्ती किया स्कूल में। Oncle Abuduru yanyandikishije mu ishuri ngo nzajye kwiga. खाना खिलाएगा क्या? Urashaka kungurira ibiryo se bro? Yego. खाना खुद आ जाएगा, रहीम चाचा की बिरयानी। Ewana, hari oncle uteka neza bita Osti. बड़े तो अपन सबको मांग। Imyenda se sha, nta myenda tugira. पर अगर तू हम सब Ariko nujya kungura ibiryo ndazana n'amaniga yanjye, ntabwo ngiye wanjyana kurya njyenyine ngo nsige amaniga yanjye. Nungurira n'imyenda ubwo uragurira n'amaniga yanjye, ntabwo ngiye narya amaniga yanjye, sawa? को कपड़े दे। Mwese ndabagurira imyenda n'amaniga yawe. Aka niko kana bashyizemo ibihaha by'umugore we abajama.